Hello guys, mumeze mute? Kujya muri telefone y'umukunzi wanyu cyangwa umugabo wanyu murabyumva mute? How is it, sweet? Hmm? Ibyo bintu ndumva atari byiza, nkurikije yuko abagabo tuba dufite ibintu byacu tudakunda gushyira hanze cyangwa tutifuza ko abagore bamenya. Bishobora kuba ari akazi, bishobora kuba ari abantu twabanye mu buryo runaka. Ndumva atari sawa. Ese ni gute biba atari sawa kuba umugabo wawe yaraguhaye byose, akakwiha wese, akaguha umubiri wawe, akavuga ngo "Except my telephone"? No, ntabwo nemeranywa nawe. Phone ibitse ibintu byinshi. Muri byo rero harimo ibintu ushobora gusoma uri umugore bikagusenyera, rimwe na rimwe atari n'amakuru mabi. Ntabwo ari byiza ko wareba muri phone y'umugabo wawe. Ese niba ibyo bintu byagusenyera, ubwo urwo rugo urumva koko rukomeye? Urugo rwubakiye ko telefone iramutse ije yarusenya? Ahubwo murwubake hasi, mu musasemo ibintu, rube rukomeye, ruzamuke rukomeye, ntirusenyurwe na telefone. Ese kuki wumva ko ari ngombwa ko wajya muri phone y'umukunzi wawe kandi uzi ko ushobora gukuramo ikintu kigusenyera? Phone ni ikintu gito wakagombye kuba wirengagiza. Sinzi impamvu wayiha agaciro ukumva ko ishobora kugera ku rugero rwo kugusenya. Okay, duhurire kuri YouTube channel muri iki kiganiro. Nawe ujye muri hasi muri comment kuri YouTube channel utubwire uko byumva. We love you so Spiritual much. family, we love you so much. We are here for you.